ndetse kinagera no mutundi turere kuko nagiye mpamagagwa nabandi bantu bo mutundi turere bavuga ngo giturahe ngo hari ikibazo ngo mwitorero rya wade ngo hari ikibazo ndetse bagera naho bahamagara abantu bamwe ngo bimuke ngo bave ngo giturahe murakoze cyane kuri abantu bavuga uko bahawe cyangwa se uko muva muvuga nta muntu afiye kwera kuko ari muri wade uri wade dufite abakristo benshi ari wenda murahazi ku muhazi neza cyane cyane kare agati ka gasarani na gidura hamaze gupfa ababyeyi benshi bikurikiranije urupfu rusanga nka ari rumwe ni mu buryo budasanzwe koko Shuti bakunzi ba IITV One and Radio amwerere mwebwe mwese ku isi turabaramukije nkuko bisanzwe uyu munsi rero tukaba twerekeje ku irimbi rya Langata Langata akaba ari Nairobi mu gihugu cya Kenya aho tugiye guherekeza bwa nyuma umuvandimwe umumama witwa Nyambo warutse mu karere ka Giturai naho yitabye Imana uyu munsi rero akaba aribwo agiye gushingurwa mu cyubahiro tubibutse nanone ko ako karere yaratuyemo gaheruka kwitabamo abandi badamu babiri ngira ngo iyo nkuru twayibagejejeho uko byagenze n'umuhango ndetse kubaherekeza nabyo byatambutse hano kuri IITV One and Radio abo ba mama bakaba barasengeraga mu itorero rimwe ari ryo Word ndetse bakaba bari n'abakazana bo mu muryango umwe w'abanyabyinshi bombi bakaba bari bitabye basize abana b'impinja bari bamaze kwibaruka ibibazo abantu bakomeje kwibaza batese byaba byaragenze gute ese izi mfuko zidasobanutse abantu ibyo nibibazo bakomeje kugenda bibaza ariko turagerageza kwegera abari bayoboye aba banya kwigendera muri aka karere ka Giturai ndetse n'abashumba babo turaza kubegera maze twumve ico bari buze kuganira kuri zimfu z'abanya kwigendera tukaba tugeze rero kwirimbi rya Langata ahangaha tubibutsa ko ariho umuhango wo guherekeza banya kwigendera ugiye kubera reka mbareke mukomeze mukurikirane ama video y'uburyo biri kugenda ndetse tunabararikirana none ibiganiro turibuze gukorana n'abantu batandukanye hano kuri rino rimbi aho turi bugerageze gusobanukirwa ikibazo uko kimeze Yeah.
mbere yuko ngira ico mvuga mbaze mpereze kore imiryango y'abavandimwe yabuze uyu mudamu twaje guherekeza uyu munsi reka mbabwire ngo pole cyane hari umuryango wiwe yarashatsemo wa byinshi hari umuryango avukamo w'abagorora n'abandi bose bamushamikiyemo mushamikiyeho bose navuga ngo pole cyane hamwe nibyo rero nkuko warubajije uyu munsi twongeye kugaruka hano gushinga umudamu nanone uvuka muri wa muryango w'abanyabyinshi nanone kandi barizwa muri ryatore ariko rero kuri njyewe utekereza ko ni ibisanzwe nta gitangaza cyabaye kubera ko abantu bagendana urupfu mu mibiri yabo kandi urupfu ruza birubaza ngo se ko twari muri ritorero cyangwa se ko wari uyu muryango ubu noneho reka turebe ko twoje muri indi torero cyangwa twoje mu wundi muryango urupfu ruza igihe rushakiye rugatorwa uwo rushaka ukamutorera igihe rushakiye rutitaye ngo yari muri uyu muryango yego ubushize twaraha gushingura ababyeyi babiri nk'uko bivuze kandi bose bara abagore b'abanyabyinshi uyu munsi uyu nawe yari umugore w'abanyabyinshi mwitorero umwe nanone kandi nanone mwitorero rimwe ariko uko nari mbivuze niko bisanzwe igihe cyose urupfuruza ntiruteguza rujano rushaka kandi rutitaye ngo yabarizwaga muri umuryango cyangwa yabarizwaga muri ritorero nyuma nanone twabonye aho abenshi bagendaga bavuga bati bari wenda bwaba ari uburangare bwo kutavuza abantu neza nk'uko bikwiye ese byo hari isano bifitanye ku rupfu rw'uyu mumama wadusize kuri uno munsi nta sano bifitanye nibyo kandi n'abambere ndibuka ko twavuganye navuze ko batapfuye kubera ko batavuwe n'uyu rero uyu yaravuwe kandi yaguye mu maboko y'abaganga gusa uburyo yafashwe ni uburyo butunguranye kandi bene izo kese tekereza ko mu by'ukuri ntawaziteganya yarafashwe mu buryo butunguranye bamugejeje kwa muganga bagerageza kumuvura uko bashoboye nanone ntibyakunda bamuha transfere ageze naho bari bamutransfere ararangiza ariko mu by'ukuri ntawavuga ko yapfuye kubera ko atavuwe yaravuwe gusa nyine ni umwanya we wageze kandi uburyo yafashwe nabwo kugira ngo umuntu afatwe mu masaha ya saa munani arangize mu masaha moya y'ijoro ntako umuryango utagize wakoze ibyo wari ushoboye byose ariko nyine umunsi wiwe wari wageze ararangiza icya mbere nagira ngo mbwire abantu bose babarizwa mu karere ka Giturayi nagira ngo mbabwire ngo ibyabaye mu karere ka Giturayi nta bishasha cyabaye ni impfu zisanzwe n'ubundi sinihariye gusa ahantu hose hari abantu zanga byakunda kuko tugendana n'urupfu mibiri yacu abantu ni ibisanzwe kwitaba Imana kagira ngo mbakuremo ikintu kigize iminsi kivugwa kikinyoma ndetse kinagera no mutundi turere kuko nagiye mpamagarwa n'abandi bantu bo mutundi turere bavuga ngo Giturayi ngo hari ikibazo ngo mwitorero rya wade ngo hari ikibazo ndetse bagera naho bahamagara abantu bamwe ngo bimuke ngo bave ngo Giturayi ibintu bitangaje reka mbabwire nta gitangaza cyabashye urupfu duhorana narwo mu mibiri yacu kandi ntaho twaruhungira ngo tube tubaye vaccine ko tutazapfa ntibishoboka nta muntu n'umwe uri kuri iyi si ugira vaccine y'urupfu habe n'uru rukingo barimo bagenda bingingira abantu kuba zanga byakunda nabo bazapfa bivuze ngo kuba rero abantu bapfuye hari iwacu Giturayi nta kibazo kiri Giturayi kandi ikibazo kiri mu itorero rya wacu ni impfu zisanzwe cyo kimwe nuko mushobora kugira igihe nta muntu witabye Imana ariko ikindi gihe mukaba mwabura abantu benshi mu gihe kigufi ibyo mu buzima busanzwe turabizi ko ariko bihora hari igihe umuryango mushobora kugira imyaka myinshi nta muntu mutakaje ariko hakaba ikindi gihe mushobora gutakaza abantu benshi mu gihe kigufi ni ibisanzwe ni igare Imana yateganyije kagira ngo mbwire abantu ba Giturayi cyagira umuntu ubaca ubatera ubwoba ngo ababwire ngo hari ikibazo kiri Giturayi nta kibazo na kimwe kiri Giturayi kandi ikibazo na kimwe kiri mu itorero rya wade
ibyabaye ni ibisanzwe twese tuzi ko tuzapfa umunsi n'umunsi imyuka ibwira abantu ngo nabahanuzi bakaza bakababwira ngo Imana yatubwiye ngo ugiye gupfa fite ubuhamya bw'abantu benshi baza kumbwira ngo barampanuriye ngo baherutse kumbwira ngo ngwiye inda twite ngo ntabwo nzarera uwo ni umwuka w'ibinyoma kubwira umuntu ngo azapfa dayere n'iterabwoba umukoresha ahubwo ushobora no kumutera n'izindi ndwara kubera iyo message wamuhaye kandi urupfu ari ibisanzwe nta muntu n'umwe uzi ko utazi ko azapfa nanjye urimo mvuga nzi ko umunsi umwe nzapfa n'abantu bose so nta mpamvu zo kuza kubwira umuntu ngo mbonye ko upfuye ntabwo itangaza umubwiye nta ruhanuzi burimo ahubwo urimo uramutera ubwoba byotuma ahubwo umuteza n'ibindi bibazo nitwa Revera Ngendahayo Joshua tunyege durayi ndi umushumba w'itorero rya Ward Outreach Evangelical Church abaga durayi izo mwari muvuze bijanye n'impfu twahuye nazo muri iyi minsi z'abakristo bacu mpereye kubapfuye ukwezi gushize kwa karindwi umwe yapfuye mu minsi 18-15 nako ukwezi kwa karindwi ndapfa ku minsi 21 yuko kwezi wapfuye mbere yitabye Imana amaze kuzara yabuzaye ku wa mbere asiba utaro ku wa kabiri ku wa gatatu arataha nimugoroba ariko ataha afite ikibazo mu nda abaganga babonye kubera ko inda yasaga nk'ibyimbye bamuha imiti bamubwiye kuko nashika mu rugo iyo miti imufasha agakira kubera kuko nje nk'uwizera Imana numva kuko yagiye iminsi yigeze yari yavuze neza atabazwe arataha navuganye n'abaganga bamukurikiranye harimo umuganga pasiteri w'umunyamurenge niba muzajije ambwira kuko muzi ukuri yagiye afite ikibazo ariko kandi kitaremereye cyane ageze mu rugo iryo joro ryo kuwa gatatu cya kuwa kane yaraye nabi amakuru twabwiye ni uko yaraye nabi aribwa mu nda ataka mu nda bigeze saa kumi z'igitondo yitaba Imana undi nawe hari kuwa kane bibaye kuwa gatatu arajara zara bamubaze maze kubagwa nyuma y'umwanya mutoya yaje kugira ikibazo n'ubundi kubera ko bamubaze afite ikibazo cy'amaso makeya aho bamubagiye n'ibitaro za kabiri yari agezeho kuko amaze kuja gukunda aho yageze hambere bamubwiye kuko atojara batamubaze kandi badafite uburyo bamubaga bamutumaho yazariye agezeyo nabo nta kindi bari gukoranye baramupimye basanga koko akwiriye kubagwa baramubaga ariko haje kubagwa rere bamubaga afite amaso makeya arageje kuzara nyuma y'umwanya mutoya yagiye muri koma nje nageze ku bitaro nsanga atarimo kuvuga ari muri koma abaganga bagerageza kugira ngo bamusove ariko ntibizakunda nuko niko bitabuze Imana muri make Imana ntireba nk'abantu ngo irebe ngo kubera ko bombi bashase ku banya byinshi bombi basengera muri wade ngo Imana itume wenda bahana intera isaha y'umuntu yigeze Imana zimuhamagara ititaye kuhageze cyangwa se ahwari cyangwa se uwari we azagenda ari mukuru cyangwa ari mutoya rero abo niko bagiye nyine nkatwe mu mubiri tukibaza impamvu bagiye bombi igihe kimwe kandi bisa nk'aho bagira urupfu rumwe ubundi kandi bose bashatse mu muryango umwe nje kuko mbibona nuko izo ni bizacu nk'abantu ariko Imana iyo izihamagara umuntu bwaca igahamagara uwundi idashingiye ngo naka naha niho avuka naka naha niho atuye hanyuma rero uyu nawe undi mwana Nyambo Jeanne yarwaye kuwa kane ku manywa gesha manywa nje bangaye amakuru saa kumi musanga ku bitaro zari ya Saint John sanga transferiye tuja ku bitaro Kiambu muzi ukuri arimo kurirwa mu nda cyane aribwa mu nda akambwira ngo ntaramuriye umwanya ngo umugongo kura murya turagera dufite ku bitaro batugera kuko yari afite inda ariko inda yasamye ntiyaje mumura kuko bikwira ku bandi bose bavuga kuko erere yabayeho cyangwa se ikibazo cyane nuko atakoze clinic cyangwa se atipimishije kuko iyo akoze clinic abaganga bakabona aho indiri bahita bayikuramo tayo ni amakese abaho kenshi ariko nyine iyo nti yakoze clinic vuba aratinda rero ngo iyo umuntu atinze inda aho ibiri ngo ntabwo ibasha gukura neza rero ngo iyo ukuze
izimena aho nyine yari iri ikangiza igakimisi yo munda bigatuma umuntu yovira munda akanafa niko byagenze nawe rero amaze kuvira munda bashaka uburyo kibo mubaga ariko aba kibazo tension irazamuka mu byukuri abaganga mushobozi bwabo nk'abantu baragerageje kugira ngo bamusove ariko tuzakunda kwera ko bamuteye imiti myinshi kugira ngo bareko tension yomanuka njuvgante nari impari bamutera imiti kugeza arangije muri make nuko niko barangije ije kavuga ngo buri Imana ifite amagari igenera abantu nyuma izi mfo z'aba badamu hagiye havugwa amagambo menshi bamwe bati ese ni umwaka uri muri riratorero ndetse hari na bamwe bagerageje kutubwira baratubwira bati hari bamwe bagiye bakangurira abantu kwimuka muri Gidurayi ubwo urumva ni bavuze ngo kwimuka muri Gidurayi hari n'abababwiraga wenda hari ngo bave muri iryo torero mwe nk'abashumba mu byakira gute nanone kandi hari n'ikindi kibazo bagiye abantu benshi bibaza bakavuga bati aba badamu baba bapfuye kubera ko batabonye ubuvuzi bukwiye ibyo bibazo byombi barabyibaza wese wo hari cyo wabivugaho ya murakoze cyane kuri abantu bavuga uko bahawe cyangwa se uko muva bavuga nta muntu wafiye kubera kuko ari muri ward muri ward dufite abakristo benshi ari wenda murahazi kumuhaza neza abadamu bazara muri ward ni benshi nyuma yaho bariya tubashinguriye nyuma yabugeze uyu munsi havuze abandi badamu batanu kandi bazaye neza batashe mu rugo nyine bafite abana kandi imirara yose rero nta mwaku uri mu itorero gusa Imana isaruye umugeni hajya navuze ngo imukura ishaka nje kumushobora itorero by'ukuri mbona kuko nta mwaku uri mu itorero gusa nyine ni gacyaho cyageze barasarurwa hanyuma kandi sinzi ko umuntu yohunga urupfu kubera ko ngo hariya ngo hari urupfu reka mfungira ariye abantu babaye baze aho turuhungira abantu bose bojayo ariko nje navuze kuko tari bantu bohunga suko kene gufa cyane nuko nzi kuko nubundi nubwo no tinda mwisi n'isi y'ibyago netwongeye kwakira apotre ntizijyayo aho tugiye kumuganiriza nawe bukeya kuko yitabiriye ibiriyo byabere hano kuri uno musozi wa Langata aho abadamu bakomeje kwitaba Imana ku bwinshi cyane hano mu karere ka Gidurayi apotre kugira ngo abashe guhumuriza imitima y'abantu ndetse atubwire mu buryo bw'umwuka iki ni kibazo kigiteye gite ese ni ibintu bisanzwe ku mukristu niki agomba gutekereza mu bihe bikomeye nk'ibi ngibi reka tugusabe utangire wibwira abantu ndetse n'itorero rishumbye hanyuma ugire ijambo bavuga kuri uno munsi urakoze cyane ibyo bavuye kuvuga nitwa intumwa ntizijyayo redi mu gace ka Gasarani mwiki rishumbye itorero rya Kristo ku isi rikorera Gasarani mwiki n'andi hose ku isi tuzogera hanyuma rero twaje dutabaye tugiye gushingura ababyeyi bacu cyangwa se abadamu bacu barangije urugendo hano mu isi uzukuri habayeho igihe kinini cy'imfunishi zibabaje cyane ndetse zikuye abantu umutima ariko kubiringa Imana tidukuka umutima nubwo twategwa n'amakuba y'impande zose turakomeye niko bibiri bivuga kuko dufite ibyiringiro bifite ubugingo nubwo isi yo ducunda idukubita hirya no hino dufite ibyiringiro bifite ubugingo ku bakristo barakomeye ku batazi kristo bakota umutima ariko ibi bitera ubwoba rya satani cyo tuziho neza nuko uru rugendo turimo uyu mubiri tuzawamburwa n'abawusigayemo tukazimana na data iteka ryose bivyo rero nashaka guha ihumure abantu babuza babo cyane cyane kare hagati ka Gasarani na Gidura hamaze gupfa ababyeyi benshi bikurikiranyije urupfu rusanga nk'awari rumwe ni mu buryo budasanzwe koko ni uburyo budasanzwe kandi uburyo budasanzwe tuba twavamiwe na satani abari bitero bya satani ariko turizera Imana kuko ari izidutsindira satani biravuga ngo tugwanye satani nawe azaduhunga ko turamugwanisha kwishima hejuru y'urupfu n'ubu twishimye hejuru y'urupfu mu badamu babiri twashinguye uyu munsi nzukuri ndabasha guhumuriza
abantu ngo muhumurike kubwo kwizera Imana no gusenga n'ijambo ry'Imana turakomeye kandi tuzokomezwa murakoze cyane yego hari abari gukomeza bavuga abo twagiye tuganiriza benshi bamwe bati ese muri Gidurai hari ke kibazo mu kuri buhari ese muri wadi kubera iki harimo gupfa abadamu benshi hamaze gupfa abadamu batatu mu gihe cy'ukwezi kumwe gusa kuri uno munsi abantu bakabibaza ati se niki kinike kibazo gihari abandi bakavuga bati wasanga hari wenda ubuvuzi bubi ababyeyi bagiye babagira ibyo hari ico bavugaho murakoze cyane muzukuri abagiye babivuga babivuze bivanye nuko babibona ariko burye mu ndu wese abafite igihe kiwe Imana yamugeneye ukuvuga ngo rero ico yohura naco cyose ngo ba urugenzigwe muri rinzaranze ngo Imana ifite amagara ibihumbi ngo burumwe wese ifite iryo yamugeneye nzukuri birakanganya ariko ibitero byose satani ni uzubisa turabizi neza ko hariya twotegwa na satani twogira ibitaro bibi cyangwa se guhura n'abavuzi babi ariko ibyo twiringiye twebwe nk'abakristo nuko Imana yageneye buri umwe wese igare rye hariya ni amagare ibihumbi harimo iryo yangeneye gikuru gusa ni abakristo ko baratama ubwami bwo mu ijuru avuga rero ngo bahumurike ntagikanganye tatabaye kirenze twebwe twese turi mu mubiri tuzowuvamo twiteguye kugaruka ku mwami wacu Yesu Kristo umuntu wese anayita mmoja ko wakati wa ngo zama ni nyango yahamagaye sinigeze mubona Nyambo ikindi namuvugaho Nyambo yakundaga itorero Nyambo yarambwiye ati uzagerageze mu by'ukuri uzambohore mu bintu bijyanye n'umurimo w'Imana kubera ko nanjye nabikozeho cyane naramubwiye ati nzakubohora ntuzagira ikibazo bakuba gahunda zawe z'itorero zitazabangamira gahunda zacu z'ubuzima busanzwe ikindi narenzaho ndashima Imana yanshoboje burya iyo uhagaze imbere y'abantu ukavuga ko iki kintu uzagikora ukakirahirira wabaye umugabo wafashe izindi nshingano ndashimira Imana yuko inshingano narahiriye imbere y'abantu n'imbere y'itorero zose nabashije kuzikora nazubahiriza ntacyo umutima wanjye ushinje naragerageje muri byose kandi Imana yanshoboje kubikora ntabwo icyubahiro ahasigaye Nyambo namukundaga byari bigeze ku rwego anyita dadi kumva ko nabuze umuntu w'ingirakamaro ariko Imana imuhe umuzuko w'abeye cya gihe apfa nasubiye muri chat yanjye nawe soma ndagukunda Nyambo yambwiye naravuze ati reka nanjye nandike sinzi ufite telefone ariko reka nandike ndagukunda ninshake nuzuze telefone naranditse ndandika ndavuga ati Mana izi mesaje nanditse Nyambo ahari hose abibona wabigenza gute wa simbizi uburyo uri bubikoremo ariko ubwo ntagize amahirwe yo kubimubwira gutya mbona nkubona ukora ibishoboka byose izi mesaje nanditse ngo ndagukunda zimugereho bimeze gutya namwese nuko twese namwese wabigo bigabije n'imana yacu bya gatatu tuno uvuga nabanza nshimire abo bacu uri mukuru mukuru wanje nubwo ku rwego unarwe izindi rwego rwa gatatu aje gushegurira abana z'abazaje kwambikana k'abandi ariko azazanwa na bene ibingibi nuko amushimiye ubwitanga agira nkabisaba nuko amushimiye cyane umwe negative muri Congo yari mu Rwanda yari kuva Imana mu Buganda hariya arambarara yarasize Imana nari kure cyane ariko aratwaganya araza muziranzira agahuruka n'umushimiye ubona bose batwara muri bacu nkamushimiye cyane nikaye kandi araza mu mwaka ushize nari nzagukanda ahangaha ku mazina nitwa Riwme Steven murakoze cyane nitwa Muvura Trezor nkuko muvuye kubivuga
ndi umwe mu bayobozi bamuyoboye jana mugenzi wanje n'ishami ry'abaririmbyi yari umukorari wacu muri korali Salvation Choir anije perezida uyu kondukiteri wacu rero kubura Nyambo ni ikintu gikomeye cyane ku buzima bwacu bwarikanze kuzakira bamwe kugeza n'ubu nyine biracagoranye ariko mu by'ukuri hamwe n'Imana twizeye dukomeje kwihangana twizera ko tuzamubona rero nk'uko mwari mubajije tese twabanye gute Nyambo yari muntu ki dutakaje nimero yihe Nyambo kumuvuga yari umuntu mugari cyane ni ikintu kigoye kumuvuga mu minota mikeya cyane ariko mu majambo make yari umwana mwiza umwana mwiza uri sosiale yabashaga gusabana n'abantu bose yari umwana ugira urukundo rwinshi by'umwihariko nta kintu washoboraga kukwima gifite izo ni imbuto yatwereye mu gihe gito twabanye cy'imyaka ine ikindi kimwe nshobora kuvuga wenda mvuye ku buzima busanzwe Nyambo yari umukozi w'Imana imyaka ine tubanye muri practices mu mahuduma mu masorti mu materaniro ku ikanisa n'umwana wagiraga umwete cyane murambabarira kumwita umwana ni umudamu ariko mu by'ukuri uko niko bimeze yari umuntu w'intangarugero igihe cyose twamaranye nawe Imana imwiruko ridashira murakoze cyane ngira ngo mugenzi wanjye yarabivuze byinshi cyane njyewe nta byinshi mfite nakongeraho umuvandimwe wadusize yari imbaraga muri twebwe twatakaje imbaraga ikomeye cyane mu muryango wa Salvation by'ukuri nkanje wenda ndamutse mvuze nk'umwishamye nari mpagarariye rireba abaririmbyi imiririmbire yabo mu by'ukuri twahuye n'ikibazo gikomeye cyane kubera yuko Nyambo yari imbaraga kuri twebwe cyane yaririmbaga soprano na tenare abantu cyane bazi ibijyanye n'imiririmbire yari umuririmbyi mwiza cyane yari umuririmbyi utagoraga yari umuririmbyi ufata vuba yari umuririmbyi wumva vuba cyane so twatakaje umuntu twatakaje imbaraga mu by'ukuri Nyambo kumubura n'imbaraga ikomeye ituvuyemo mu by'ukuri rero tukaba dukomeje kwihanganisha abavandimwe bose muri Salvation ndetse n'imiryango ndetse n'ikanisa muri rusange twabuze umuntu wari ingenzi kuri twebwe.